Yasambanyije nyakwigendera ngo na manager iyo nitegereje manager afite agahinda ko mu mutima kamushenguye. Amakuru angeraho jyewe aturuka mu bambari ba manager bambwiye ngo yababajwe no kuba Bikem yaratanze nimero yiwe kandi ariwe manager wamanagingaga Gloriose. Ibi byose ubwo ngo yashwanaga n'umuryango wa Gloriose abasaba miliyoni 300, ababwira ati nanjye miliyoni nayibona. Bikem rero asaruje amafaranga ku mubiri wa nyakwigendera. Iki bano bamusozi bapfa kubafata gutyo, ntabwo ari ubwishyure. Ntabwo ntabarya bariya ni abanyakariho. Bisobanuye ko twabonye yaba team management ya Gloriose basigana n'umuryango kuba bazana umubiri, none no muri management nabo haje. Ibi bintu kandi harimo n'aba batipe b'abagande nabyo. Kubyishe ubyitumyemo.